None reka ngenge nkubwire, ni ukuri ko Imana umaze kunanirwa. Bazagusiga. Mva imbere se, genda uzane indi ntebe. Ngandebera, yazirikishije n'ibiziriko, ni umukandara washaje, ni igiki? Wa mukozi wanyu. Uyu mukandara ni uw'ubwenge. N'ubwenge. Narakubwiye ngo jya ukaraba use neza. Dore twaje nta noze. Genda uzitere hariya hepfo, wizitera ngo uje kuzinteramo imbere se ndicara ahaganayo unaziteye gutya noneho. Si umuntu w'utumva. Iki kigori ikintu cy'uko Imana kimaze kunanira, uzi ukuntu kinsiterese, sinyishaka no kuba muri uru rugo. Kumva muri iyi minsi nshaka Ndondebera, ndebera. Bose waba None muzima. Ubu se ubu nagutumye nge ko nagutumye ikirahuri, nkagutuma n'amazi mu ijyaga, nakubwiye ngo uzane ibinika n'ijyaga nyine nkawe. Buno ugiye kunywa amazi wayasukamo gute? Aka kari ak'icyayi n'ak'amazi, ariko umaze kwigira Yego, iki kweli? umukozi we. Sinari nakubwiye ngo n'ibyo bintu bihuburemo ubivanemo, wambaye kugera izi Uyu saha. muhungu wanyu si Umva, umusazi. ni ukuri maje gusara. Uzi ko ngiye maje gusara Urabona? neza bimaje Ukuri kundema. ntabwo uri muzima, gusa uri umuntu muzima. Ubundi uhagaze icyo ibisazi ufite ibisazi ibituza bitewe bimeze ufite ubu ngubu noneho bimaze gukoranira gusa. Njye noneho ndaguhaze, ndaguhaze, wangegera wumva imbere. Ndabwira boss. Igicucu gusa. Ubwira boss se ni siko yarakuneye? Akira, akira. Yarakubyaye? Fata. Bakubwiye ko hari umwana afite aha ngaha afatwa. Kiriya gikozi noneho mana kiranzengereje mu mutwe. Ewe, ngo nirinze stress, noneho stress igiye kunyica, kandi sinkunda stress kweri. Mana we, muhuruture wo gahurutuka mu giti we, vaya hano. Karame. Vaya hano wa mushenzi we. Karame. Vaya hano okavaho uruhu. Mana we. Nabitabye umuryango. Ubundi ndashaka kubaza amagambo makeya makeya makeya. Pfukama daboro hasi, sinkajye mvuga wowe umpagaze hejuru ndeba mu bwonko. Sinkajye mvuga umpagaze hehe hejuru undeba hehe mu bwonko. Napfukamye, napfukamye. Ubundi sobuja yakuzanye ahangaha mwavuganye iki? Yarambwiye ngo nzaze nyine mu rugo. Muhuriye hehe? Yakubwiraga ko akazi agiye kuguha ari akahe? Yakubwiraga ko akazi agiye kuguha ari akahe? Nyine yambwiye gukubura no guteka rimwe na rimwe no kumesa. Niwe ukorera se cyangwa ahubwo wowe ukora ibyawe? Niwe ukorera cyangwa ahubwo ukora ibyawe wa mushenzi? Niwe ukorera? Si we wanzanye se? Si boss yanzanye ngo nzajye niba ndi? Pfukama hasi, hasi. Niba utari uzi Kigali rero, sasa uraza kuhamenya. I Kigali ntabwo bakina, turi kumvikana? Nta mikino n'imicezo iba hano i Kigali. Nzi ko i Kigali ari mu mahoro. Mu mahoro? Amahoro ya hehe? Wiyizishwe n'ibisengeri bidafututse, bidashinga, bitatsinze. Wowe uza kunesha umutwe, untera stress nkandi. Ubundi ahangaha ko wihambiriye aha, nakubwiye ngo chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, sinkajye mvuga umpagaze hejuru, turi kumvikana? Nta n'umuntu ngewe ujya umpagarara hejuru ni isegonda, unabimenye. Noneho ubu mfite uburakari kandi biri sérieux, uri kunyumva neza? Ntabwo ari ibintu byo gusitasita biri aho ngaho. Pfukama, shyira amavi hasi nyabona, nta soni. Noneho ngaho hamagara sobuja, fata telefone uhamagare sobuja. Yagiye. We waje kuntera stress ahangaha iwanjye, waje kunanira. Nicyo kintu cyakuzanye ahangaha iwanjye, kirakuzana kiri ahangaha iwanjye ku buryo ugomba kumpindura gutya. Uyu munsi utahe, baranzanira undi mukozi, sinkigukeneye ahangaha, uri kunyumva? Byose wabishyize muri aya matwi yawe, aya ngaya, aya ngaya, aya ngaya, ni wabishyizemo. Igo n'undi munsi n'ikindi gihe utazagenda unabebeba ngo uzajya gukora mu ngo z'abandi, ngo ujye ugendaga wigize gutya, wirirwa wikoresha ibintu by'ubugoryi, wikoresha ubugoryi nkandi. Ubundi wowe uri ikigoryi. Ahangaha bakina comedy se? Wazagiye muri ya mafilime y'abakomedi njya nirirwa numva bavuga se, ariya ya bantuza baba bamenya ko nabonye ari we kigoryi kibaho. Nawe uri bamenya se? Njye ndi bwenge. Ubwenge ufite ni ubuhe? Bwinshi. Bwinshi hejuru ya ntabwo, siko bimeze? Ubwo ni ubwenge hejuru ya ntabwo, si ubwenge hejuru ya ntabwo, si ubwenge hejuru ya ntabwo. Eh? Ndabufite. Urabufite. Kora pompage ahangaha, pompage hasi nkubone vuba. Pompage ni uko bayikora, pompage ni uko uyu mugongo wugorore, wugorore umugongo, ugorora, arambura amaguru ukore pompage nk'uko bakora pompage. Ntabwo bakora pompage gutyo, manuka neza. Ntabwo bakora pompage gutyo. Uramanuka aya maguru akaringanira n'aha hose hakaringanira, uri kumva? Siri. Uyu munsi urataha, ntabwo utaha. Ni amagambo abiri nshaka kumva ko mbona warigize akamana kuri bosi wawe. Urataha, ntabwo utaha? Bose nabyemera, ndataha. Sawa, bosi nabyemera urataha, kuko kugira ngo ume mu rugo ndugumanemo nawe, ngiye nahita nsohoka nkigendera, kandi nawe ntiwarubamo. Wowe warubamo ntahari? Ese ukurya? Warubamo urugo rwanjye ntahari wowe? Igo waba mu rugo rwanjye wowe ntahari? Uri umugore hano? Si ukurya Uri nkarya? umugore wa hano? Sinajya ntekera bose. Ya cucu. Urabona mabuja ngarampondagura ingumi, inkonji, inshyi mu mutwe, amaguru, imigeri, arampondagura inkonji nkukubita ku gakono ngo kazarame. Ubu arabona akareba akabona umutwe wanjye ni agakono, kugira ngo kazarame agasuzume. Ariko ntacyo, ndamuteza bosi naza, dore ko bosi turi inshuti. Ngo aranyirukana njya he? Bosi ndemera mfate mu mushahara wanjye nahembwe muguremo igicupa cya byeri kinini. Ewana mabuja, ntaho mba nkigiye, ahubwo noneho ndamuraburiza muteze bosi ko ari ikigabo. Umva, aranamwica ahubwo, dore ko bosi afite n'imbaraga. Ni hose ni ukwinjira. Iriya makanari yabo buriya turabona ngo tujye kuri, ariko se kweri ndebera kweri nk'umuzamu wanjye aba yagiye ubuse nk'ubu aba yagiye kweri. Ni karibu, ni karibu. Wewe inkweto wizikuramo, ni karibu. Ni ukuri nzakagira neza. Sibyo? Wanjye ni karoti. Sha, bose umuzungu. Ni umuzungu? Cyane. Reka sha. Sikagira ngo Ndi imvange. ukomoka i Burayi. Reka sha. Oya. Bose ndakwemera. Ikindi nacyo rero. Unyemere nanagusuhuza bwa Oya. kabiri. Usuhuza. Uretse gato ituze. Yego. Tujye kurakizi. Muzanye mu kazi. Muzana umugore wanjye. Akazi umugore kuba neza cyane. Ubu ningera ku mugore. Eh? Azansebya. Noneho rero reka tuyengwereke iwanjye, sibyo? Kana gukuma hanga tugende tugende. Reka na kino kizuba kino gisatsi cyawe kiba kimeze nabi. Kado, Perezida. wahabonye? Ni nahabonye. Umva nkubwire. Ukurugutura amatwi n'imisatsi yawe. Rwose. Ni ahangaha. Ahubwo ikindi rero. Yego. Rero wakuyemo inkweto hariya kuri porotaye. Ahubwo inkweto uri kuzikuramo hariya. No! Wamaze kwanduza. Sinasubiye kuzikuramo ngo ugakora muri kano kanya. Murakoze kumbabarira. Mbega ahantu heza. Mbega icyo. Sheri! Sho, uraho. Wahabonye. Kado, wabonye umugore wanjye? Noya, Sheri. Umukozi namuzanye. Muraho neza. Amakuru ni meza. Buriya rero ntabwo ajya yumva cyane uyu nguyu. Mbese bisa kuvuga cyane. Afite ibibazo by'ibitwi bye, ntabwo yumva neza. Icyo uzabona bafite ngo neza uyu nguyu. Banyita. Weho nyine amazina yawe witwa ndakwana, banyita ko ndi wase nawe ujagaraye. Ameze neza. Ujagarajwe n'iki? Ameze neza, ntacyo. Hano hantu hameze neza, umuntu ageze hano Sinari hantu. mbonye wowe none ukoze. Banyita amapingu. Nta menyo ufite? Iry'ibumoso ryavuyemo, niyo mpamvu banyise mapingu. Ufite amenyo y'imbere ntayarimo? Ndeba ari Imbere mfite udufoke tubiri, ko hejuru n'ako hasi, nitwo ngiye mfite tubiri. Wowe ndabona ntareba. Ndabona nta kibazo. Kandi namwe muri beza. Bamushimira chéri, urakoze namukuzaniye nanjye. Abazungu gusa. Ikindi kimwe ni mapengo mape. Ekrame. Cyangwa koda izina ni ry'umuntu. Ariko ntabwo umuntu uvuga avuga cyane. Ntabwo mbikunda. None se chéri, Mbabarire. Ni mapengo, noneho uyu musatsi. Ariko nta afro. Afro. Ndabona yarakoze afro. Ahubwo ni ukogoshesha cya kimashini hajya ngo ni akamashini. Oya, umusatsi we nta kintu utwaye, urasa neza. Babadine hajya ngo babita ngo iki, ngo ni after shave. Afro. Afro, ah, sorry, afro mape. Karame. Ariko se nkuru turarihe cyangwa cyagenda cyo? Arahari. Nshinga mbwiye mu nzana. Muhuruture wowe gahuruturwa n'iminsi we. Karame. Aha. Mara. Muramura, ntabwo uzi gusuhuzanya, ntabwo uzi gusuhuza abantu usanze mwiriwe abemere. Naho ntacyo muramuka. Nkurutu. Karame bose. Wiriwe neza. Muraho muraho. Biragenda. Wiriwe nimuraho se akugusha? Umva rero nkubwire. Turebe ngo yize menshi muri Amerika mu comedy. Bose arabizi njye burandaka. Nkurutu. Yes boss. Mape. Karame. Bamwita Nkurutu. Ubu nabonye umukozi wamubonye umukozi banzaniye. Witwa nde? Mapengu. Ngo kirazira. Mapengu se urabona ahuriye hehe nawe? Ariko noneho uyu munsi witeye agasoni upfa kwambara. Mapengu, uyu mukana ni uwa boss Mapengu nanogeye. Wowe umugabo wanjye wambaye. Boss, none se boss turi inshuti, ariko ni wowe yangabiye wari washizeho umurado hano wari watabutse, ntumugire ikibazo. Uyu mukandara ni uw'umugabo wanjye wambaye. Oya. Chéri. Uyu mukandara ni wowe wamuhaye? Birasa ahubwo none uzampaye jompora. Ariko yari yambaye ibirere. Noneho rero Chéri. witwa Mapengu. Reka nkubwire rero. Oya, nta byinshi, nta byinshi. Ako boss, uyu muntu uzanye ari Mapengu ubwo koko azashobora kurya koko? Mapengu na Muhuruture, Muhurutu aza Muhurutura. Ese mu Yes. Ariko Yes, karame boss. Uretse gatungo ntabwo wa mukandara sibyo bamushize wambaye ngo ni insina, ni imineke, ni iki? Umva boss, nagize gutya, hari umukobwa w'inshuti yanjye hano hirya angura imineke iyi itatu myiza nyine byatari. Gusa ninde mushuti wagize intangane, ninde wagukunda? Ahubwo noneho nawe Chéri. n'abakozi Nakunzwe bo mu n'abantu rugo ntabwo bakomeye. bagukunda. Erega uretse ko mabuja, ubwo rero bose ndangije nzana ya mineke itatu myiza kubi weteye amabengeza, mabuja ati ukamahum ntawe umugati n'ikigori, ati ha, ati nanjye ntabwo impaza. Ubwo mabuja amaze kugenda gutyo avuga ati mbo ndavuga ko wari wambaye ikirere, urumva ipantaro nk'iyi. Mabuja wa hehe uri kuvuga? Ni njyewe uri kuvuga? Nabeshyaga. Gicucu gusa. Ndetse wajya kubeshya ukazajya uvuga ibintu biri ukuri biri seri. Nuko nari ndi Uzi mwiyere. ukuntu ncumuza wowe ubundi urabizi. Chéri, nizere ko unzaniye umukozi uyu nguyu ahita agira ate, uhita umuha amafaranga ahita Muzana umukozi mwiza. Namushimye. Ariko ubundi kuri iyi si Yewe, uzacumura namushimye. ntuzasanga ucumura ari wasanga adacumura, nta muntu n'umwe kuri isi ya Nyagasani. Ikindi nacyo, chéri Nkurutu. Yes. Noneho rero uretse amafaranga, chéri, babwire ko abigenza se siravuga n'abakozi nta kibazo, umukozi wamubonye nguyu mushyashya. Yabanza Nta ubwira muntu. Ijambo rimwe nshaka kumva. Ndagukunda. Uzanye umukozi no chéri, urabizi ko nanjye ngukunda, ayo si amagambo duhora Akarusha turi. kaniriye. Banza umbwire yuko uyu nguyu umuzanye, uyu nguyu ahita umuha amafaranga yataha. Chéri, umusubize ibibazo biraza ni uku nguku. Ikibazo cya mbere, uyu wese amenyera akazi, eh? Uyu ni mushyashya, eh? Uyu ni ibintu ndagusubije. Iki nacyo, uyu nguyu. Uyu yaje akazi. Yaje akazi. Waramwigishije. N'uyu nguyu rero ntabwo wamenya ko atanakazi, yagiye kwigisha uyu Nawe nguyu. ngomba kuba namwigisha. Uwuhe wigisha uwo nguwo? Muhurutura, akamuhurutura akajya kumwerekera. Ariko nakoze no muri hoteli ikomeye, akazi rwose ndakazi neza. Urakamenyereye. Nanjye naje nemera ngo nateke abazungu, ntabwo bisha Chéri, amapeti. si ujya kuya noneho rero reka noneho muhuruture agenda amwereka aho baba. Hi. Sibyo? Amwereka n'uko akazi kose Si kanatera. nibyo se mbavuga? Ariko nyine muhuruturi we ahita ataha agenda. Nta kibazo, chéri. Oya. Akomeza amwigisha. Amwigisha iki? We wanzaniye umukozi, nzamwigishiriza mutoza imirimo yanga yose azayishobora. Uyu nguyu ambabarire amvira aha Bagiye ngaha. kwiga, Kuko bagiye. sinanamukeneye n'isegonda na rimwe. Bose abagiye Uri kwiga kunyumva? Urabizi, waribagiwe, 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 waba waribagiwe. Nicishije bugufi. Chéri, Eh, utajibu. noneho rero muhore mutwazi mutwasigaye chéri, noneho reka ngo tureke. Twaza uyu nguyu, ujye kumwereka aho ashyira ibintu bye. Uri kubyumva neza? Numara kumwereka aho ashyira ibintu bye, kandi nawe nkeneye irangamuntu yawe na mituweli yawe, uri kumva? Cyakoze ndumva wowe uvuga makeya, ko aho twavugiye sinigeze numva wibaraguza. Uyu yaje yibaraguza n'abaragiye. Ibaza umuzungu. Ubundi umukozi nkawe anabaho? Ahubwo akore kube muhuruturi, kuko uri muhuruturi niwe Okay, sawa. warahutuye isi, ntabwo mbizi. Ni umuhuruturi, umwuzukuru wa Serwaya. Yes. Mutwaye nyine. Yego boss. Muhoro Genda tugende. umwereka ibyo umwereka, ariko ubundi uba uhunga iki? Chéri, sawa, sawa, vugana n'abakozi bawe. Rero njyewe kandi nkubwize ukuri. Ndiho nawe ntazi ukuntu umeze. Icyo bikuzanye basérieux, kuko we nagukunze basérieux. Utabaye sérieux nawe wahita kano kanya uhita ugenda. Tunganye n'ibintu byawe, uri kubyumva neza? Ku buryo bose ahita aguha amafaranga yawe uhita umva. Genda nkwereke. Ubundi wasinze wowe ariko kwa hasi. Ubundi wowe imapengu mapengu agicucu, uzi icyo bazana aha ngaha? Ubundi mbere yuko uza ngaha, uzi ko ari igihe wagombaga gucaho, eh? Zana visa se akigori kimwe wirata henga mabuja hiyo burasorebaga gute? Mabuja, uzi ko uriya mugore ari uwanjye? Cyangwa wabonye turiya dukora udusetso nyine ankubita? Buriya ndamwemeje. Uriya mugabo uri hariya ujya wabonye ujya n'umukozi ushinzwe igipangu cyanjye, urumva? Burya rero yaramunzaniye, yarakunzaniye kubera ko nyine bosi arakora agicucu ubwese ubu turombora. Ubundi reka nkubaze, ubwo busatsi bumeze nk'ubw'injogori ubundi wabukuye he? Umva rero, reka nkubwire, ngiye kuzana umuhoro, uruhoro rumwe rugesa ingano, uyu musatsi nkukureho neza nkugegere, cyangwa se ujye kurara ijoro rimwe buke wawupfuye wose ugakanura. Kuri mumbabarire. Naho bwiso bubi gusa. Ntabwo nari nzi ko ari mwe muri hano rwose. Ntabwo ndinde hano, nakubwiye ndesire he tofu yakwa. Nakubwiye ndi bosi. Uriya wakuzanye urambaye kariya gashati, uzi ko ishati iriya shati yari iyanjye? Uriya ni umupagasi ashinzwe igipangu cyanjye. None se muhuruture ninde muri mwe? Mu ruturusi ni izina banyise ry'uko ndi umuntu w'umukire. Muri karitsiye nyine aho turi mu ruturu iryo zina ryabaga mu ntuze hariya mu gihugu cy'i Kigali, hariya muri Hongwe Kongo. Nanjye banyise mapengu. Akapengu kamenyo. Byavuyemo n'ubundi.